aho icyatumye asigara n'inshinge n'ibinini n'imiti n'ubwenge yize ntaramenye icyatumye abaho hantu nigeze kujya kwa Nyirinkwaya merekeje umubyeyi ugiye kubyara masanga umuganga ahantu bakirira ababyeyi yamenye inshingano z'icyamusizaho z'icyamusize z'icyamuzanyaho nasanze umurimo wa mbere akora mbere yo kwakira ababyeyi nuko banza gusenga nateze amatwi isengesho rye ntabwo ndi gukorera paburisita Nyirinkwaya ndi ku ijambo rivuga icyatumye ubaho ariko uramugiriye neza yubaho n'abagukurikiye rwose urabona we yamenye icyatumye aba muri iyo serivisi ikintu cya mbere cyanangaje namuteze amatwi numva arimo arasengera ababyeyi bari buze kubyara uwo munsi uwo muntu ni umudamu nsengera ababyeyi bari buze kubyara uyu munsi hari abaza barazinzwe n'abapagani pozisiyo yombi bavuka amahoro badapfuye mpagaritse ibintu bituma bagimererwa nabi nyuma yo kubyara uyu muntu yasobanukiwe icyatumye aba muri iyo serivisi none ikibazo kiri mu ijambo rivuga icyatumye usigara aho hantu uri bibiliya kigusobanuriye ngo ni ukugira ngo utunganye ibintu mbona bijagaraye ibintu bitari ku murongo nicyo kintu cyatumye ngo useka uvuze uwo muganga unyibutsa abandi baganga babiri babayeho muri politike mbi y'umugabo bita farawo harya ni pura ni pura na shifura na shifura noneho abo bantu kuko hari politiki ivuga ngo ikitwa umwana w'umuhungu cyose ngo mu kinogonore urimo urabyumva abo baganga bamenya impamvu babereye igo ngo umubyeyi w'umuheburayo yaza bakamushakira kanini ka vuba vuba gapravo kamuzana vuba raporo bagiye bagatanga bakajyana kwa farawo baravuga ati rero abadamu buryo yabahebura umva impamvu zituma umuntu asigara zituma usigara icyo ubereye aho ngaho yego umumaro ubereye aho yego aho niho dushaka impamvu uri umushoferi impamvu utwara tagisi impamvu utwara indege impamvu uri umupolisi mu muhanda impamvu uri umusirikare impamvu uyoboye igitifu impamvu uri minisitiri iyo mpamvu impamvu uri icyo ngicyo ni ukugira ngo utunganye ntabwo ari ukugira ngo wangize ibyo usanze ibyasigaye bidatunganye kubera iki kubera ko impamvu imana igushigaje ngo niba ukuri kwarabuze yego uzamure ukuri niba akarengane kariho urenganura abarengana niba abantu bavuga ngo itorero ryarapfuye wowe urigire rizima nicyo gitumye urisigaramo ni ukugira ngo utunganye agahinda kazabaho mu buzima ni ukubaho utazi icyo ubereyeho niyo mpamvu abantu baba mu buzima bw'akavuyo abaho atazi icyo abereyeho ntarasobanukirwa igitumye abaho umuntu ugasanga aravuga tugewe ndi umugore ariko ntazi impamvu yo kuba umugore yego ugasanga araroga ugasanga araroga ahubwo arimo arasanze ibyo atumye asigara noneho impamvu yo kuba umugore agahita amubwira ati abibaho umugabo ntibazagaruka ati ngewe baramba nta kavuyo nshaka nta bashyitsi nshaka hano barangiza impamvu namenye icyatumye asigara namenye icyatumye aba muri urwo ariko uzi ukuriya abantu bagiye gusa no gukora bavuga neza ati tuje kubaka amaboko yego agahinda no kugeza amaboko ugasanga ni amaboko asandaza baratanze cyose cyogera inka abara ukavuga ngo murashaka amaboko ukavuga ati amaboko yo gusandaza batanze cyogeze cyogera inka gikurikirana n'inkwano abagabo barakenyera abagore b'ibizungereza inkange turicara atakamaze akazicika ngo akazivukamo utekereza kugira ngo ukwe ujyane n'abagabo bagusangira amaboko ujyane n'abagore bakenyeye babereye nka maroneri babereye nka maroneri bameze nk'abasenateri amaboko wasabaga nayo gusa naho tuje gusaba umuntu uzaza gusanze ibyo asanze kandi dushaka kumenya igitumye winjira muri urwo rugo hari n'abinjira mu rugo uwo mugabo ashatse azi ko yapfakaye afite abana afite cyangwa abana atekinitse ku gikoboyi ariko ntamenye ko igitumye yinjira muri urwo rugo ari umurimo wa mbere aje gukora irembo ryera tivi irembo ryera tivi
murakoze cyane reka twongere tubasohoze mwe mudukurikiye mu muri uyu mwanya hanyuma tubifuriza ibihe byiza bari mu Burayi abari muri Amerika bari muri South Africa ndetse n'ahandi tubifuriza ibihe byiza turi kumwe n'umukozi w'Imana Mama Lionel ariko kandi reka tubibutse gukora subscribe hanyuma munakore na comment ndetse na share hari sanganya matsiko tugiye kuganiraho tugiye kurebera hamwe tuvuga tuti bundi ni iki cyatumye usigara iyo tuvuze ngo cyatumye usigara tuba dushatse kuvuga ngo tuba dushatse kugaragaza gupfa wari gupfa nibyo kukwica byari bihari n'uburyo bwo kugenda bwari buhari ariko Imana iragusagura ariko se wasigariye iki uri mu ntego y'icyatumye usigara naho rero turi buze kuza kwinjira tugaruka keshi no kuba uri umuntu ukwiriye kubaho ariko udahombeye Imana hari abantu bahombeye Imana pe n'Imana rero bikabona yakwicuza icyatumye basigara rero tukiri muri uwo mwanya ndagira ngo abanze abasuhuze hanyuma aze no kutwinjiza mu kiganiro nyirizina ndabasuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo nitwanyira abagenzi Alice nzwe kuri Mama Lionel ndo mu Kristo usengera muri ADPR cya hafi yego reka senge hanyuma ubundi mudusomere ijambo tudyubakire iki kiganiro duhawe ubutumwa bw'abantu hanyuma kandi nzi neza ko abari budukurikire baraza kumva Imana mu ruhande rwawe Mana ndagushimiye kugira neza kwawe kwishimye gushimiye kurinda gushimiye kushoboye gushimiye ko wadusaguye gushimiye ko waduhagazeho satani yashakuje gushimiye ko watuzuye abantu batubitse gushimiye ko wavuze izina ryacu abantu barisibye gushimiye ko wadutwikuruye abantu badutwikiriye gushimiye ko wadusobanuye abantu badusobanyije topela za de costina mende diriwa azedokitrai gushimiye ko watubereye imana wakubise hasi byishyiraga hejuru wadutokoye badutokoje ako kantu ako kantu nako nako niyo yagakoze mvuga na kandi yakoze twambitse batwamuye iyo nabyo niyo yabikoze watubesheje mu mazuba iyo niyo yabikoze habwe icyubahiro wa rediba sandedi wa byaje badututse kutabyara iyo nayo niyo yabikoze iyo nayo niyo yabikoze ni wowe wabikoze nibyo waduhaye urushako baratuzinze nayo niyo yabikoze ibyo niwowe tubikesha yego waratugaburiye amarezo y'ibiryo hari yikubye aha iyo nayo niyo yabikoze tubikesha wadutuje mu mugi tuvuye mu cyaro ibyo niwowe tubikesha habwe icyubahiro watugize abantu twarasaga n'abantu tugize abami n'abatambyi tubikesha watwicaje ahantu tutari kwicazwa n'umuntu iyo nayo niyo yabikoze ya ibyo nabyo niwe wabikoze niwe udutunze nyagasani komeza uduhaza urukundo izina ryo rihabwa icyubahiro amina amina harya gude hari gusenga turasenze twese turabarega turabakoze irisengesho se irisengesho regarira ryoshye ikikubwira aho umwuka w'Imana yakoze eh abantu bose babanyamasenge abantu babanyamasenge nawe uri wature ahantu washyizwe n'Imana bari bahakuvanye yego ano bavuga ati ibi ni Imana yabikoze ni wewe wanyicaje ahantu muri no biro bari bansohoye banyirukanye ni wewe wabikoze nawe ugire nk'ibintu bitatu uvuga hari n'ibintu byitwa ni nk'akiryo uwirya no kubazima ukavuga uti aha mpageze mureba ahantu utagejejwe na diplome ahantu utagejejwe na so wapfuye atazi kwandika se yarubyinyo ni cyose ngo yabyoye yampyonyoye ahantu utagejejwe n'umushahara ubu nawe wiherera ubwire Imana ati ni wowe uhangejeje nibyo hari abantu bakunda kwibeshya bakibwira ko batunzwe n'umushahara reka reka ntibivamo uzicara ubare n'imbarizi imibare ubara yuhembwa ubare na amatafari ari ku nzu ye yego arebe ko yari ubare na ubare na minerivare z'abana ubare n'ubwoko bw'ibiryo urya ubare n'amafanta maritiro maze kunywa ubare n'amatoni imiceri maze kurya nusanga bihura n'umushahara uzamenye ko ari wowe ubikora ubundi ibintu bikorwa n'Imana biba binini biba binini birebire n'ibihura n'imibare duhembwa kuko bikorwa n'Imana ariko niko kuri haleluya dusomere tugiye mu ijambo ry'Imana tugiye kuganiriza abantu bakurikiranye irembo ryera TV narabashimiye cyane ukuntu mwanyakiriye Imana ibahe umugisha reka rero ariko kandi bajye banagusura
abahade iwacu ntago bajya bagira amashyari bajya basimuka bakareba kuri mama marionnaire evangeli eva mama marionnaire gusa eva mama marionnaire urahagera ukahasanga amagambo meza n'amasengesho arema amagambo y'ubugingo n'amagambo y'ubugingo ariko nange ntakiri igitangaza ubwo mperuka kuhasura imana w'umugisha hari nundi nawo wambwiye ejo bundi ngo yakurikiranye isengesho nasenze indaranze kujyamo ubigize ameza ane n'igice ubaho uri muri icyo gihugu ntavuze iyo ndiraje ivuke mu mwana w'umuhungu ubugura ibintu by'ubururu hanyuma rero tugiye kuganiriza abantu badukurikiye imana iguhe umugisha kuntumira tugiye kubaganiriza ijambo riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya mbere umurongo wa gatanu rivuga ngo icyatumye ngusiga ikereti ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse ariko aha niyo nshaka ko tuvuga cyatumye imana igusika ni ukugira ngo utunganye ibyari bisigaye bidatunganye ariko mbanje no kugushimira buriya rero jyewe ukuntu nteye muyobozi w'irembo ryera tujye tuvuga abantu dusoma muri bibiliya tuvuge n'abantu tubona ino njyewe sinshaka kuzavuga umuntu mpagaze ku mva ye yapfuye mvuga ibyiza bye abantu barabikunda jya simbikunda nkunda kuvuga n'uburyarya buvanze n'ubucakura njyewe mujye muvuga umuntu akiriho reka mbanze nawe nkuvugeho ngushimira uri umugabo w'inyangamugayo turaziranye kuva ibutare turiho nabi mu nzozi z'icyaro zitwerekeza mu mujyi twambara ibintu bituruta rwose bitavamo turya bigoye duhanurira mu mwobo duhanurira mu ishyamba tutazi imana ikavuga tutazi ko tuzaza kuri tere aho bagore yati bari twahanuriraho intare ntidubuzire dushima imana ko itugejeje ku matere abagore yatakaze ariko tuzanye ibuye hanyuma wabaye umuyobozi wanjye cyane mu bintu byerekeranye n'ibyumba n'ibihuru n'amazi aho imana ivugira aho imbaraga z'imana zivomwa imisozi turayizi n'amazina yayo ntituzayivaho nagiye nkwigira ibintu byo gusenga cyane no gushaka imana ushishikaye imana iguhe umugisha kandi kuraje aho imana ikugejeje rero turi ku ijambo rivuga ngo cyatumye gusiga niryo nshaka ko tuganiriza ubwoko bw'imana budukurikiye icyatumye gusiga ubundi warasiga wasigariye iki aha ni ahantu umuntu agomba no kwicara agatekereza agafata iminota yo gutekereza icyatumye insiga ubundi umuntu ntajya yibagirwa itariki yahuriyeho n'urupfu ntajya yibagirwa itariki yarokokeyeho ikintu icyatumye gusiga ku nda ya mbere ugeze ku materinete abaganga bibacanze kambaza uyu muntu bakubaze ukabyara mu buryo bugoye bakakongerera umwuka bagaterateranya bakaremarema mu buganga bwabo imana bahaye ubwenge icyo gitanda uryamyeho cyavuyeho umupfu ugasohoka muri sale dope ugacamo ukajya muri reveye ukava muri reveye ukajya mu cyumba uruhukiramo ukava mu cyumba uruhukiramo ukagera iwawe ubundi ikintu cyatumye igusiga icyo gihe waba waricaye uyu muntu yaba aricaye akagitekerezaho reka nkubwire hari umuririmbyi waririmbye ngo ikibabaje ni uko bamwe bibagiwe imitima yabo iradamarara birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira ndashaka kuvuga iki rero ntabwo abantu bakunda kwibagirwa ntibazi impamvu zatumye basigara ndagira ngo mbanze mwibutse gato agifite ibiro bike yego ndagira ngo mbanze mwibutse gato nta sura afite yee mbanze mwibutse gatoya akibaha ahantu bamucumbikiye bakamwirukana mu ijoro adafite aho agiye ndagira ngo mwibutse gato amaze gusigara ari ipfubyi yego nta wabo nta nyina nta namba ubu ngubu ndaje mugeze ubuntu asigaye mu makaro akaba akagenda mu modoka ye akaba agenda yirerembuza agakubita imisatsi hirya no hino akaba amaze kuyibagirwa yego noneho ndashaka kugira ngo nanone
nankurikire nkurikira nkurikira sister umve cyatumye nkurikira nkurikira ntabwo ari uko ari ufite visa cyangwa ari ubwiza bwatumye ari kujya mu mahanga ni imana yabitekenitse ni imana yabigizemo uruhare ni imana yabiremye uri murumva ndashaka kugira ngo nkubwi ukwiriye kumenya icyatumye wambuka yego se ukurira indege ukagenda yego ukwiriye no kumenya ikindi cyakabiri ikintu cyatumye usigara yego icyo ni ikintu ukwiriye kumenya haleluya icya gatatu ni ukumenya niba uri kuzuza ishingano ni naho ishingano kuko imana yagushyize nk'amaboko yego nk'amaboko yabyujuje nk'amaboko hari ijambo bajyaga bakoresha kera akavuga ngo u Rwanda ruzazamurwa n'amaboko y'abana barwo niyo munsi turacyarikoresha nubona kaburembo nubona umuhanda nubona ibiyovu byubakwa nubona ibintu bigira gute ni amaboko y'abana b'abanyarwanda ni icyatumye basigara nizo ni impamvu ni mwuzuza ibituzuye noneho rero uyu muntu n'umuntu ibagirwa uyibagirwa ni nakimana muzi nicyo kibazo tunafite Imana ntikubujije kujya muri pisine ntikubujije kunywa agakawa kawe ntikubujije gutembera ariko va mu murengo wo kwibagirwa kugeza ibuka icyatumye usigara si ukugira ngo unezerwe wenyine umurengo ugeze kurwego naho atuka abahanuzi kandi abaye icyo abaye cyo baramuhanure ubu se Imana akwiye kuzicara n'abakomeye ugezeho none ubu ngubu niho utangiye kubona ko abantu bavangirwa yegora ugeze ku ntebe y'abakomeye nibwo utangiye kujonjora intege nke z'abahanuzi aho warahagejejwe nabo ubusa ko wasenganaga nabo icyatumye usigara ndashaka ko abantu bumva cyane icyatumye basigara icyatumye abantu icumi barokoka impanuka ugasigara iki kintu wagitekerejeho uri kuzuza inshingano z'icyatumye usigara ubundi wabajije imana icyatumye usigara ese utanayibajije we ntiwatekereza utundi kintu gitumye asigara ni iki ni ikibazo umuntu akwiriye kwibaza aryamye ari kurya agenda cyangwa yicaye kuri iriya ntebe izenguruka none se niba aherutse kugabanya abakozi ko wasigaye korona yarayunguruye yego kuki susigaye burasa wagize ngo ni amashuri egisperiyanse se kuki susigaye icyatumye usigara aho ngaho ni igiki biravuze ngo ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye ibyo wari ugiye kugenda bidatunganye ibyarasote ibintu byari bisigaye ibintu nka bitanu byari bisigaye kandi ibi bintu nta na kimwe urakora ni ikibazo kikiri muri ibi jambo hari ijambo muri Yakobo rivuga ngo ariko mwebweho yego muri ubwoko bw'imana yego abantu imana yarose yego iyo avuze ngo mwebweho ni ukuvuga ko hari abandi baba bagiye ariko weho icyatumye usigara muri iyo kapani muri ubwo buyobozi ukajya hariya uri weho ntabwo ari ukugira ngo usange ni ukugira ngo werekane ishimwe ugiye gusiza aho ngaho ni ukugira ngo ube amaboko y'abantu musigaranye n'amaboko y'imana aho hantu hari abantu batarasobanukirwa icyatumye bicaye aho bicaye yego ugasanga umuganga ntarasobanukirwa icyatumye ari aho icyatumye asigara n'inshinge n'ibinini n'imiti n'ubwenge yize ntaramenye icyatumye abaho hantu nigeze kujya kwa Nyirinkwaya mperekeje umubyeyi ugiye kubyara mpasanga umuganga ahantu bakirira ababyeyi yamenye inshingano z'icyamusizaho nasanze umurimo wa mbere akora mbere wo kwakira ababyeyi ni ukubanza gusenga nateze amatwi isengesho rye ntabwo ndi gukorera paburisita Nyirinkwaya ndi ku ijambo rivuga icyatumye ubaho ariko unamugiriye neza yubahwe n'abagukurikiye rwose urabona we yamenye icyatumye aba muri iyo serivisi ikintu cya mbere cyanangaje namuteze amatwi numva arimo arasengera ababyeyi bari buze kubyara uwo munsi uwo muntu ni umudamu nsengera ababyeyi bari buze kubyara uyu munsi hari abaza barazinzwe n'abapagani bakigera hano bazinguke hari abaza abana bafite pozisiyo mbi bavuka amahoro badapfuye mpagaritse ibintu bituma bagimererwa nabi nyuma yo kubyara uyu muntu yasobanukiwe icyatumye aba muri iyo serivisi none ikibazo kiri mu ijambo rivuga icyatumye usigara aho hantu uri bibiriya kigusobanuriye ngo ni ukugira ngo utunganye
ibintu mbona bijagaraye ibintu bitari ku murongo nicyo kintu cyatumye ngo seka uvuze wa muganga unyibutsa abandi baganga babiri babayeho muri politique mbi y'umugabo bita farao aba yo hajya ni pura ni pura na shifra na shifra noneho abo bantu kuko hari politique ivuga ngo kitwe umwana w'umuhungu ye cyose mu ngo mu kinogonore kontore ngirimo nabyumva abo baganga bamenye impamvu haleluya igo ngo umubyeyi w'umuhe burayo yaza trebye bakamushakira kanini kavuba vuba ga provo kamuza na vo raporo bagiye bagatanga bakajyana kwa fara baravuga ati rero abadamu buryo abaheburayo baducanze ukuntu babyara ati baducanze babyara abanyamashuko uko babyaraga vuba ahubwo abo bari baraho bagira barabagoye gato cha hari ku kintu kiraha ngaha hari ibintu farao aherutse kudukoresha mu nama ati mumenye akenge bakabagobeka ahantu bakabya umva impamvu zituma umuntu asigara ikigizi tuma usigara zituma usigara icyo ubereye aho ngaho yego umumaro ubereye aho yego aho niho dushaka impamvu uri umushoferi impamvu utwara tagisi impamvu utwara indege impamvu uri umupolisi ku muhanda impamvu uri umusirikare impamvu uyoboye igavana impamvu uri minisitiri iyo impamvu uri jenerali impamvu uri icyo ngicyo ni ukugira ngo utunganye ntabwo ari ukugira ngo wangize ibyo usanze ibyasigaye bidatunganye kubera iki kubera ko impamvu imana igushigaje ngo niba ukuri kwarabuze yego uzamure ukuri niba akarengane kariho urenganura abarengana niba abantu bavuga ngo itorero ryarapfuye wowe urigire rizima nicyo gitumye urisigara nicyo gitumye usigara ni ukugira ngo utunganye agahinda kazabaho mu buzima ni ukubaho utazi icyo ubereyeho niyo mpamvu abantu baba mu buzima bw'akavuyo abaho atazi icyo abereyeho ntarasobanukirwa igitumye abaho umuntu ugasanga aravuga tugewe ndi umugore ariko ntazi impamvu yo kuba umugore yego ugasanga araroga ugasanga araroga ahubwo arimo arasanze ibyo atumye asigara noneho impamvu yo kuba umugore agahita amubwira ati abibaho umugabo ntibazagaruka ati ngiye baramba nta kavuyo nshaka nta bashyitsi nshaka hano barangiza impamvu ntamenye icyatumye asigara ntamenye icyatumye aba muri urwo ariko uzi ukuntu abantu bagiye gusa no gukora bavuga neza ati tuje kubaka amaboko yego agahinda no kugeza amaboko ugasanga ni amaboko asanze baratanze cyose cyogere inka abara ukavuga ngo murashaka amaboko ukavuga ati amaboko yo gusana batanze cyogize cyogere inka gikurikirana n'inkwano abagabo barakenyera abagore bibizungereza inkanjye turicara atakamaze akazicika ngo kazivukamo utekereza kugira ngo ukwe ujyane n'abagabo bagusanira amaboko ijyane n'abagore bakenye babereye nka maroneri babereye nka maroneri bameze nk'abasenateri kubwira amaboko wasabaga nayo gusa naho tuje gusaba umuntu uzaza gusanze ibyo asanze kandi dushaka kumenya igitumye winjira muri urwo rugo hari n'abinjira mu rugo uwo mugabo ashatse azi ko yapfakaye afite abana afite cyangwa abana atekinitse ku gikoboyi ariko ntamenye ko igitumye yinjira muri urwo rugo ari umurimo wa mbere aje gukora wo kureba abana ariko akaza kubangiza icyatumye uba aho hantu ni ukuri turi guseka ariko birababaje icyatumye winjira aho ubundi wasobanukiwe icyo uri cyo ubundi akaza abwira ngo ngurisheri ngo shushu be ngo ni shushu be akaza ntituzahwire bikazarangira gushishimuye shushu aha ntituzahwire abu be niyo iriho ubu bikarangira shera gushishimuye imana tujya buze rigarukire ubwoko icyatumye asigara buri muntu ubu yari afite impamvu ze ntabwo aramenya impamvu yatumye asigara ngo azinjire muri uwo muryango icyatumye awinjiramo nawe yari umugabo ejo bundi ari kurira ati narasabye danakwa atari ko sinari nzi ko nzanye umujepe n'inkunguzi ati yazanye ati ubu nakubiswe niba ari karashika niba ari igeni ry'umukara rihetse irindi ati nimumbaze ni ukuri pole pe ariko wihangane wazanye umuntu utazi icyatumye
asigara uyu atazi impamvu cyatumye amuza yego uyu muntu utazi impamvu rero twamutumweho twamutumweho dore tumutumweho badageza gutya zane bimana mu gihugu abantu batangira kubiramya nabagabo nabagore batangira kubeha amaturo ariko wabone ku mugabo mugufi ufite imwemwe mu gatuza yitwere aravuga ati gihe hari ikintu cyatumye nsigara ndumva nsobanukiwe neza ikintu gitumye ndumuhanuzi mu gihugu icyambere ni ugutunganya ibintu mbona bidatunganye ni ugutunga gushyiraho umurongo ngenderwaho kuko abantu bari mu rungu abangabo bamwe barahiyeze bera amaturo abandi baratariko ni ya yari yubanze ishobora kubikora ejo bakamara iminsi itatu kuyahabwa iminota mike bakayimara kuyanjye ndashaka gutunganya ibintu bidatunganye nka ibintu umurongo abantu bakava mu rungu abangabo bakaba akajagari dore umugabo wamenye icyatumye asigara nguki ikintu tushaka ubundi kuri wowe ni ukumenya uri we igitumye usigara ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye erega ibi bintu byasigaye bishobora kuba byarasigajwe na runaka yasize atabyujuje none n'ubundi tubereye kuzuza ibyo basize batujuje hari abantu bakunda kuririmba indirimbo ariko bamwe ntibanayikurikire ngo ikivi wasize tuzacyusa none ugasanga kusa cya kivi yibereye indaya yego ma reba aragiye yigize umusitari yigoda abyaye batashoboye kurera nuko yigiza ashwe yeah. ananiye leta ananiye nawarinaniye nawarinaniye abantu binanirwa apfiriye ubusa umuryango yeah. ariko yagira ngo ikivi twumwasize tuzacyusa ubwo se nuko bazacyusa reba nk'ibintu yari yasize hari abahanuzi ba bari yasize hari udukono yasize atamenye hari nyabingi yasize adahiritse ibi yasize abagabo mufite umukoro wo gusana no gushyira ku murongo ibyo Eliya yasize hari ibintu Debora yasize atarangije kandi yari abifiteho nk'intumbero ariko umva yagukubitiye iby'ingenzi abagabo mwihishe mwaseseye mwanze kuvuga ukuri ndahagurutse nk'intwari kuba umucamanza w'abisirayeli ati hari ibintu ntakwihanganira sisera we ntarimo ibintu ntemera gukorana nabyo ntarimo arabanza aveho arangije aramurangiza wenda ya yeri urumva hari ibintu basize badakoze abagore dufite uruhare rwo gukora ibyo basize bariya abantu badakoze kuko turacyabona ibisigisigi bya sisera biracyahari aracyasaza imigero umuzimu waracyatera ariko mbabwize ukuri agahinda kabaho ni ugusigarana n'umuntu utazi icyo we asigariye gushaka umugabo utazi icyatumye asigara cyangwa se ugashaka umugabo utazi icyatumye agushaka yego ukaza uzi ngo aje kuziba icyuho ahubwo akagushyiramo icyuho kirenze yego urimo urabyumva ubu dufite abantu bitwa ngo ni abapfubwe b'urukundo yego bapfubye yaje ahunze agira ngo ahungiye ku muntu asanze umugabo w'ingwe yego yaje azi ko aje kuruhuka ubupfubyi n'imarira mu bupfubyi ahubwo asanga hari ibitereko by'amarira asanga ni ibitereko by'amarira asanga ni karashika yigize ashwe wa mugabo we ukwiriye kumenya impamvu reka ubugwe rikugira ingwe mu bintu byo kugwa jya mu mwuka ukwiriye kumenya impamvu yatumye ushaka ukwiriye kumenya impamvu yatumye usigara yego ntugakurikize so yego da umenya ko ukwiriye gukizwa ugatunganya ibyo so yasize adatunganije icyuho so yasize ngo ni ko iwanyu mukora niba ari ko iwanyu mukora uko iwanyu mukora se uracyaterwa n'umuzimu wa so uriya ni umudayimoni ni umudayimoni w'iwanyu ntazi ko abantu bagira ngo twebwe ngo iwacu ngo ni abazigaba ngo ni abega ngo ni abanyiginya ngo ni ko duteye ngo turakaye ngo turabyimwisanisha n'ibikeri tukimwisanisha n'iby'iwanyu mwisanisha n'iby'aho bibiriya iravuga ngo mwigane imana nk'aba bakundwa abana bakundwa ni muse n'iwacu mwisa n'iwanyu ni muse n'iwacu mwisa n'iwanyu iwanyu ni habi ni muse n'iwacu kuko biravuga ngo ariko twebwe y'iwacu ni mu ijuru niho dutegereza umukiza kwazaba ni muse naho muse naho ngaho reka nkubwire rero nagiye gusura abantu inzara yari inyishe we hari kera mpageze basanga umugore nawe abanza ari igisoroma ndandura
amazi yari yaritse ubugara yahindura abayokoza umwana aya pole sana bahindura amazi ahindura yahindura amokoza umwana ubwo kugira ngo mbanze ngende ntari ngende ntariye ubu uyu muntu azimpamvu zatumye asigara uzi kunyibukije nange umuntu nasuye nibwo bwa mbere nari nkibona nari nkunywa igikoma cya sosoma nibwo nari nkigera Kigali njoherwa na sosoma jage ndayimara ariko ntiyamenya ko cyatumye asigara ari uko yafasha abantu batabonye sosoma nako gasosoma nyine arangije itangazo atangaje muri korali yaravuze ati nabasura mujye muteka igikoma anywe igikoma anywe igikoma urumva ntihabwo ari isobanukirwa icyatumye asigara cyatumye ugera urugo rurimo ibintu nanone nuko dore ikintu nanone kigira ni ukuba amaboko y'umuntu ariko warangiza ukabiririmba ngo buriya ubona ngo nijya namuguriye kariya kantu ngo kote ngo ubona ngo yambaye ngo irya mbere n'ingihe wari muhaye ntabwo umuntu wasigariye impamvu ntanavuga ibyo uwo yasigariye ahubwo akora ibyatumye asigara ariko ntabyamamaze hari umudamu nkunda kumuvuga cyane ndanamukunda Rusi Rusi arebye uburyo Naomi na Orupa bapfakaye nawe apfakaye imowabu uriya asa nande we uyu mugore rwose arakaba uyu mugore mwiza Rusi asa nande Rusi arangije aravuga ati ndabona ko mabu uko afashe umwanzuro wo gusubira iwabo i Betelehemu turimo wabahagiriye imyaka turapfushije turapfakaye ariko icyatumye nsigara simfane n'umugabo ntiyaba ari uno mukecuru kuba igihozo gihoze umubyeyi sinahoze uyu mubyeyi ubuze abana akabura n'umugabo ariko dukeneye ba Rusi mukozi we dukeneye ba Rusi itangazo umuntu wagira imico nk'iya Rusi ninde natwandikire kuri iyi nimero natwandikire tubwire ati ndahari mfite imico nk'iya Rusi uyu muntu yewe iyo ngeze anibuka bakazana bikijya imbere abanyirabukwe uburyo babaye nk'isha ni nk'isha kuva wagera muri urwo rugo bakubyariye umugabo ntuzi amakuru anyirabukwe ntuzi ko yakwicogi akeneye keya akeneye ka kuko waguhaye umuntu wamufashaga ariko ndebera uyu Rusi aravuga ati igitumye nsigara uyu mubyeyi akaba abaye umupfakazi akaba abaye inkehu abana bamusizeho si ukugira ngo ibintu basize badakoze ku buzima bwe mbyubake arangije ati tugende ubu biranahindutse sinyura umumo wabo ukase ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko imana uzasenga niyo jye nzasenga ikintu kizantandukanya nawe atari urupfu uwiteka azabimpore ndetse bikabije ashyiraho ndetse bikabije arangije baragenda atangira kujya kumuhombera kwa Bowazi ashyira nyirabukwe urugendo ruva iwabo ruza kwa Bowazi rurimo kumenya icyatumye asigara rusobanuye ko icyatumye asigara ari ukugira ngo atunganye kuba amaboko ya Naomi yamubereye amaboko amukureho izina ry'uko ari Mara yageze ubwo avuga ati nimuzongera kunyita Naomi ndashaririwe nihinduriye izina ndibatije nirishaka rijya mu gitabo cy'irangamimerere ariko Rusi aravuga ati hari icyatumye nsigara ni ukugukuraho iryo zina ndi hano nko gusiba iryo zina ndi hano nko kugira ngo udasharirirwa wowe uhari inkande wowe ubundi uhari inkande uyoboye abo bakristo nkande uri bishop uri apostle umushumburi pastor ubundi ibyo biro wicayemo uhari ku mpamvu y'Imana cyangwa uhari ku mpamvu y'amafaranga cyangwa uhari ku mpamvu y'inda icyatumye ubaho warakimenya ko ari ukugira ngo utunganye ibisigaye igitumye uhari ntabwibagirwa umuntu uri ahantu kubera impamvu z'abantu agiye kuhava nibyo ariko uhari ku mpamvu y'Imana agiye kuhatinda ndabyakira agiye gukomera nibyo ibiro byose waba urimo nibura impamvu uhari kubera impamvu zigisunika z'uwakugobetse ngo urye ibyo kurya byawe byarangiye isohoka byarangiye isohokere ariko hari kubwa impamvu y'Imana
ukaburi umuganga kubwa impamvu y'Imana yego se ukaburi umusirikare kubwa impamvu y'Imana yego se ukaburi meya kubwa impamvu y'Imana ala do pelesi de codrere ukaburi umushumba kubwa impamvu y'Imana ukaburi umuhanuzi kubwa impamvu y'Imana ukaburi icyuri cyo ukaburi umucuruzi kubwa impamvu y'Imana ndagira ngo nkubwire wowe ntuzahomba ahubwo uzunguka kubera iki uraho ngaho uramboko y'Imana ariko nibo hari kubwa impamvu zawe bwite akazi kawe karangiye rwose karangiye bye etwagusezerere zinga wibango ni nyatsi yaguteye ahubwo nti wamenye impamvu yakuzanya kuko na mirimo wigeze ukora itunganiye ima rwose ibyawe warabibonye urarya acho katavuga impamvu yawe yatumye isegara ubugomba kuyisobanukirwa kuyisobanukirwa ikintu kigushigaje muri iryo vuriro ugize amahirwe ubonye ahantu wakira abantu b'indembe kugira ngo umuntu aza gukirireho icyatumye uzaho uri kugikora indembe kugezeho ngo nimubanze ngo mujye hamwandikishe ngo mwasinye ngo uzipa mu mwafotoje wakwakira uwo murwayi ibyo bikuzuzwa nyuma ko kwa muganga ariko abanguka ngo utabare nimba utaragiye gutabara urakora icyaho uravayo uratuma umuntu gufotoza impapuro arakubwira ko ari kunda ese ugarajya kuzifotoza ari kunda ni iki cyatumye gusigaho kuki utakora ubutabazi bwihuse aba bantu tugiye kubasezerera aba bantu ni ariko ntibari kugende bonyine reka mvuge n'abantu umuntu wese uriho kubwa impamvu abo twita ngo ni bamwishakira ndamu muri bibiliya yego rusahurira munduru mu kinyarwanda rusahurira munduru akaba atari umushumba w'abantu urengera inyungu zawe gusa akaba atari umuntu atari umushumba w'abantu akaba atari umuhoza w'abantu atari umuprotokole w'abantu ukaba ntacyo umariye abantu muri make imana ahigufite ikaba itahagufite ngo umuntu abe yaza kuharuhukira yego ndagira ngo umuntu ajyane n'aba bantu reka tumusezerere nawe abo ngabo ni bagenzi umuntu uwo ari we wese uzi ko yicaye mu biro akaba adakora akazi katumye ajya mu biro akaba yatuma itoro ritesa imihigo yego akaba yatuma igihugu kitesa imihigo bahora batuka aba bantu reka nkubwize ukuri na perezida wa republika ntabashaka nawe ntabashaka n'imana abo ngabo ntibashaka wari wajya kwaka serivisi ahantu runaka haba ku murenge haba ahandi hantu mu runaka batitegereza azaza ejo bati abayagiye kandi yarasinya gukora iminsi yose y'ukwezi kandi ahemberwa iminsi yose y'ukwezi aho aziye ngo hari abandi batanu nakiriye icyo nkundira perezida yaravuze atari ko ibyo bintu byo kuvuga ngo muhora mu nama ni amanama yahe n'indi bo yabatumyemo izo nama ni izikora iki izo nama ze zihoraho umuntu kamusa yabatumye bikorwa kera bajya gafata ikote bakajijisha bakarimanika mu biro ngo akatsa imodoka ubwo umuntu akaba agiye mu mutara nko mu nkaye ariko yaje kubivumbura ariko si na perezida wa repubulika gusa wabivumbuye n'imana yamaze kubinenga n'imana yabinenze byayigeza hakuba umuntu ashobora kuba yaba ari mu rusengero ariko ugasanga hararoga ahari ari umurozi ugasanga aparitse utugare yuriza abantu ateranya ugasanga umuntu yubatse utuntu tw'utugurupe two kwangisha abantu abandi kuba utazi impamvu zatumye Imana igusiga iragusezerera ndagira ngo abantu batahe nibatahe ni ukuri kuko kuba utazi impamvu uririmbana n'uwo mupfakazi aheruka kwambara igitenge umugabo wakiriho ukaba uhinduranya ibitenge n'amabaze n'amarishe n'amasakoshi agezweho ntumenye ndabizi ntumenye impamvu yaguje n'uwo mupfakazi ngo muririmbane umumara umubabaro ntitugusezerera ese kuki berekwa kwa pasiteri ko bajyanaho igitoki ntibereka umupfakazi bari kumwe yego kuki utereka imfubyi yasohoye invitation no kwa pasiteri ntibakijyayo ntaho bakijya byarakomeye ubundi ntabwo baramenya icyatumye baba abakirisito b'itorero nk'iyi mfubyi igize gutya ikoze ubukwe isohoye invitation mufite imodoka enye muri korari mutegereje kureba isaha azahagera mufite amatsiko y'ubwoko bw'imodoka azagendamo mufite amatsiko yo kureba abantu bazamukenyerera kubera ko akennye muri kuri telefone se yabigeze hera ibyo gusaba bigeze yasabwe n'indushyi mugenzi we yabuze imodoka zimujyana abuze n'ibyo ajyana ntabwo uramenye icyatumye Imana iguha imodoka muri iyo korari nturamenye icyatumye asohora invitation muri kumwe
ubundi ubwuze ikintu cyatumye gusiga ngo utunganye ibintu ibibazo afite byasigaye bidatuma imana yavuze ngo iragusezerera yaragusize ngo ubese ubaze umusaza ube mama badafite mama yego uba amahoro yabaruza amahoro uba amahoro ababuze uba umwambaro wabambaye ubusa ubatwikira uba igisubizo cy'abanyabibazo ubatwikira ntacyo wakoze ugire miliyoni ijana kuri kote yego ma muri karitsiye uzi ko hari abantu batagira uhinduranya amamodoka uhinduranya imodoka uzi ko hari umuntu wabuze nayo kwishyura nayo kwishyura ubaka ama etage arenze umunani urepetana n'umuntu bahapriyave buri munsi subwo icyatumye usigara wabukize ariko icyo nkundira urupfu we umva reka nkubwire ikintu nkundira nuko nawe ntabyo azagenda azajya habe nirindaza ni muri meterema habe nirindaza habe yo habe na sandari kandi ujye byose wigira bazagushyingura bagusatse kandi urushinge ni saha ntayo uzambara ayijyana ayijyana ikize ariko urupfu burakababwire nubwo mu rwanda ariko nabonye ikintu kireshyeshya abantu kabisa yoyoyoyoyo ukareshya n'undi ukareshya n'undi uraze kuba warabayeho wigira shwi ukaruhu kubaka amazu ukayaba wenyine ukigira shwi ku musozi ukagenda muri metero imwe yego ra ndebera umwana wo kwa nyina w'umuntu ugiye kwiga mu uciye muri ambasade akajya kwiga mu gihugu runaka akiza ku manota meza aje akaze aje yarize iby'ubwubatsi n'urugero abonye amafaranga menshi cyane ariko nta nibuka ni wabo uzi ko hari n'abantu batatu reka nkwibuka ni wabo ese reka nkubwire twize mu ishuri rimwe turiganye turimukanye turaziranye ugeze ku rwego ubaye meya erega burya meya ntiyakuburira akazi uri kurabyuma ntunamubwiye ati rero cunga aba badaso urimo urabyuma nyamara si no kwa murushaga amanota ni amahirwe ugize ariko kuki utaba ikiraro cy'abandi kuki ayo mahirwe yawe abandi batayarira yego umubwire ati rero shaho mu bwenge bwawe nabonye oporotiniti washobora iki nakaraka k'amezi atandatu uzaza ugakore dore twariganye ahubwo ukegama icyo mbakundira umunsi umwe w'umwiherero ugaruka ibintu wahinduye ibintu ati wari aha ntabwo azaba ari ariko noneho uhavuye ukoze iki uhavuye ukoze iki uhavuye bababaye mbese nusubira muri rubanda bazakwakira bate uzaba uri muri heshema abantu rero benshi batinya ubwoba bwo kuva ku kazi n'aba bandi bose nabo kampani zose ziragabanya ikintu cyose gitera umuntu ubwoba ni ukuba atarigeze yiteganyiriza ahari kujya urimo urabyumva nuzamuka ukwiriye guteganya ko uzamanuka nibyo uri kurabyumva niyo mpamvu umuntu niyo mpamvu imana yakoze tekinike iravuga ngo imirimo abantu bose bakora ngiye kuzayiha agaciro binyuze mu miyaga urimo urabyumva bivuga ngo inzu wiyubakiye ntabwo imana izayibara kuko ntizakwirwa mu muyaga yego ariko uwo wahaye inzu wubakiye umuntu izanyura mu muyaga irokoke ihindukemo umurimo yego urimo urabyumva kuba urira saa sita ahantu hari ku rwego rukomeye imana yavuze ngo ibyo ntibibara yego ahubwo nzabara kasitoro waguriye undi urimo urabyumva igenda ibaribara hari abantu rero bazagera imbere y'imana bakabura n'imirimo pe bakabura imirimo bakasanga n'ikimenyetso cyo gukuramo yewe we nabyo ngirira ubwoba ye kandi mu isi wari umeze neza cyane wari uriho neza noneho kubera abantu benshi hari ingeso iba ku bakire yego ashaka ngo ntibaguhaye ibintu ngo ujye ukomera ngo nujya kuvuga ufata mikorofone umanze umuvuga ngo yango reka ngo mbere yuko ngo mbakira ku irembo ryera mvuga uwampaye kamera uretse ko nta n'urayi ngo arashaka ko umuvuga yakoze iki yakoze iki arashaka kuvugwa neza yakoze iki umva kare naje ntekereza pahura aherutse kuvuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora nyibwira uriya mudamu wari utuye hari hakurya i Yerusalemu bitaga tabita tabita uriya mugore mugenzi wanjye uriya ni mukuru wanjye garandi seri
uriya mudamu yaravuze ati giye ndabona ikintu gitumye nsigara ariko ngo mwarasaga umva no mu mirimo umva mu mirimo ubu ndi kumudepansa cyaje saka ko musa mugasta mu mirimo oya ariko amaze kumudepansa so kwiyemera we yabo yagaragaje umurimo mwe yemaze kugira nk'itanu urahanura urafasha n'umugeni uramwambika na nkamenye umwana ku ishuri birukanye nkamenye ku kigo ngo ari umwana w'umukene utagira ngishurira ibishoboka ndabikora nkamenye naho kantu shaka kugusa uyu tabita yaravuze ati giye kintu gitumye ndiho nizi mfubyi zitagira imipira yo kwifubika naba bantu ikoroshi yonyine nsigaranye n'urudoto ngiye kuyibyaza umusaruro ibintu bidatunganye mbitunganye igihe kiragera arapfa ariko apfa yarahaye abantu imipira yaraboshye yarabahaye hari urupfu rwa mbere eh abo yakoreye imirimo baba bararwanze eh urupfu rundi rwa kabiri yapfuye n'urwo abantu natwe twese tuzapfa ariko hari urupfu rw'urwibanze urupfu rutaza ari urupfu ruja ruza kukwiba rugasanga ibyo reka mbisobanure ntuje hari urupfu ruza Imana ikaruhagarika bitewe nibyo ubona byapfa byapfugiye Imana ikavuga ati umuntu aramutse apfuye nahomba ibi none warupfuwe buretse sinahomboye umuntu uru rwa mbere niko rwatabita rwagenze aravuga ati mva abantu bati mva napfa yaratuboheye tubone umusimbura hari unsimbura ngingo ari umuntu wabuje gukora mu kigo cye ngo tumureke apfe Imana ibwira Petero representant legal ati genda genda unzurire umpamagare dukeneye n'abantu bakwiriye kumera nka Petero ba representant bazura abantu yego bamenye icyatumye basigara buriya mvuze kuri Tabita nshaka kuvuga icyatumye asigara kwa kimenye kikamuzura ariko ndashaka kwihuta nkagera kuri uriya mukuru wawe Daniyeli ibaburone uramuvuga yaba yari ari hafana akamuguriye agafata ubuse ntaherutse kumanuka mu muriro abandi bagakoma amashyi ati kabishya kigiye kizashya ati ntare kizakirya bakabona bakamenye ko ntibakamenye ko yibitse dore icyo nshaka kuvuga kuri uno mugabo ngeke yagize atya asobanura inzozi asobanuye inzozi umwami aramubwira ati umva wa muhungu we hita ufata ubuyobozi nguhaye ubuyobozi utiri usubira mu gishanga utiri usubira kwa bene wanyu ufata ubuyobozi Daniyeli yibuka igitumye afata ubuyobozi aravuga ati sinshobora kuyobora jyenyine hari bagenzi banjye Meshaki Saduraka na Abedenego baririya twaruhanye nibaze utaduhananye ubuyobozi bureke dore kumenya uri we ucyatumye usigara no kugira ngo uvuge abantu bazaza ubikiraro cyangwa gutabara abandi twarabibonye aho wageze watabaye bangaga wabonye ukuntu Yosefu icyatumye ajya mu Egiputa akaharokokera na bene wabo yabashakiye ahantu bitigosheni yego hatagera umubu yego hatagera inzara akahabagobeka ati nimutura igihugu narakimenye katazi cy'ihugu ndakize ntimupfe muzize inzara ateye igihugu imyaka irindwi mubaze uko arangura imyenda kera bakigeza Uganda na he umuntu akaguhisha aho bakura inkweto kandi igishoro ari icyawe utanamwaka uti uzamemokama ariko ese nk'ubu abantu batinze mu kazi abo ngo bakora iki niba turabasezeranye batashye Imana irabasezeranye batashye usanze nta kintu bakoze bamariye abandi baretse ko ngo bagiye kugenda ntacyo mariye abandi cyatumye usigara n'urakimenye ntutanga icyacu yego ntutanga ishimwe nta ufasha nta bukutwereye yego nta murwayi usura by'ukuri se ubundi byufite Imana nibiguranire ibiha abandi noneho nawe uzajya ku rutonde rw'abagufasha umenye ko abantu bagira neza kandi ikindi iyo tugeze kuri ya ndirimbo ivuga ibyo ntonze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucunguzi arushaho kuharirimba kandi twareba tugasanga ibyo utunze n'ibyawe wenyine n'umugore wawe n'abana nabo ntaba ngo umuntu yikiriye ku giti cye ariko uzi ko uvuze ngo n'abana ntabankibuka ibuka abantu batazi icyatumye wa mugani tugarutse mu ngo twazibasiye
ugasanga umudamu ariyambarira style ku giti cye wa mutunguru ti dusohokana abana agasanga abana imyenda aba ipantaro zabaye suna ntazigeze aba yebazi sigiye inkweto yasesekamo ntazigiye kirenge cyakureye cy'abana donc arashaka gusa neza wenyine ku giti cye urumva umuntu utamenye abana be azamenye baririmbana muri korali azamenye umuturanye abantu nibamenye icyatumye basigara ariko zereka nkubwire murabarenganya ese uwo muntu ubundi yabavuye si muri geto ego undataba wavuye he koko abaye mama w'abana avuye si muri geto yego muri geto sarumenye undi ariko sugira indazo kiyorosa umva n'umuzimu wa mukurikiranye muri geto si umuzimu wa muri geto ariko koko wese uwo muntu ariko bureke babwire nabo mushakiraho ububyeyi mumenye ahantu bavuye bikurenganya sinkwejeje ariko bikurenganya amenye iki se ariko se ubundi yageze muri getate reka turebe n'uburyo umuntu wanga gutonora igitoki cy'umugabo ngo afite inzara ngo ziyaga ngo bacometsemo ngo zi ngo asize jere umuntu utavuga ngo arashyira amakara kumbabura umugo aha bagira inama umuntu utavuga ngo ntiyaheka umwana ngo aramuheka akunda ngo amuhetse ngo yagwa gusa aracyahagaza uyu muntu wambara ipantaro agashyiraho umwana kagenda ariko nabonye ibintu bicuramye muri geto nabonye ibintu bicuramye imico muri geto turayigira gute mu nzu y'imana reka kubwiza ukuri nabonye ibintu bicuramye ni ukubona umuntu utwite wambaye ipantaro oya noneho hari ibindi bicuramye utazi ujya umbaza kwambara bindi utwite oya jya umbaza ajye ugera kure wowe ugarukira muri salo jya umbaza ajye ugera kure ni ukubona umubyeyi wabyaye umwana akeneye igituza cya nyina afite amezi atatu akamuraranya n'umukozi hejuru muri etaje ufite siteresi ngiyi bibero mukorera amata nyumucuriza ufite siteresi ufite siteresi uruhinja rukarara rurira umukozi ahendaye ntabwo uraryamye urasinzira ufite siteresi ubu ni ubusirimu bucuramenye si uko basirimu ntagaruka basirimu mwana azakeneye mwana azagira umuco wawe ese azagukunda ahereye kuki atarumvise umwuka wawe umuco ni uwanda azagira gute mwumva nawe uwo muco azakurana nyumvira ubwo si umwana w'umukozi bitewe n'aho baje bavuye muri geto si ubundi bageze muri geto bate ufite so na nyoko ngo ntushaka kuba mu cyaro ngo kwa jenara yesu ngo ni uburenganzira bwabo ugeze muri geto nta kazi ugira ubundi iyo geto uyirimo mu buhe buryo byapfiriye muri geto ariko n'uwagiye kumusaba muri geto nawe yari avuye mu yindi ubu rero si geto usabirwa muri geto ufite umuryango ariko hari n'abikungoje njya numva hano ku ma social media bavuga ngo ba nyina barabanze ngo na ba data baranyanga wamukunda umuntu uza akwitangazamakuru akavuga ngo nyina yaramwanze ngo angirira n'abangira atya ese ubundi ubwo dutunze mikorofone mama we ibyo yavuga ntibyahita bicecekesha ibyo uri kuvuga ese ubundi nimbara nakwanze singira ngo ni ibanga ry'umuryango ni ngombwa kuza gutangaza ingorane za mama we na se ni muri ribu ngo arega haranira uburenganzira bw'abana ni ikibazo ni umwuka wo gusebanya bakurikiranye no mu mageto ni umwuka w'amageto uba mu bantu nawe nuvemo nuvemo mu izina rya yesu nuvemo mu izina rya yesu aba bantu ntibakire yibuze za muri geto uvuga uti iwacu banyohereje kwiga hafi y'ishuri ni data na mama banyinyishyurira geto burusiraza nkirwana mpari kubw'impamvu yumvikana abantu bari muri geto kubw'impamvu zitumvikana ubundi mwatanze ikibazo ni uko ubwo buzima niyo arangije amashuri aribwo ahita ashaka gukomeza nicyo kibazo nibwo ashaka gukomeza reka ariyo cyatumye bananiranwa ni ingo zabo kubera ngo bamenyere kwigenga kwigenga bamenyereye ngo kurya muri resitora ariko rero ni nabyo none se umuntu aba amenyereye kuba mu kazi ukatagira icyumba ukamujyana mu nzu ufite ibyumba byinshi ni no kumutoromatiza ubwo buzima yazabishobora yacanganyukirwa amenyereye kurya capati hirya aho kumubwira ngo ngwino utegure ibiryo abantu bangahe barya hari abadamu ariko bajya bajya kugura ibiryo muri resitora ngo ntibazi guteka akagura ifiriti ukwaye umugabo agasanga yateguye akagira ngo byatekewe iwe ngo arabara agasanga n'ubundi byose amafaranga arangana atiriwe sitiresi ni imico yo muri geto ariko noneho bashobora kuri budutere mawe baravuga ati mwagiye mubwiriza ijambo ry'imana rero zo ziryo ziryambo si ryo risiriho ngo icyatumye gusiga mu rugo ni ukugira ngo utunganya
wibagize umugabo ubusiribatera zanye none cyo umugabo nk'umusiribatera kandi yavuye mu busiribatera cyatumye gusiga ariko rero reka nkubwire tuve kuri abana bakobwa uyu mugabo ko ari ntashoboka uyu mugabo nawe udashoboka ushaka kurya nka ministri nta na imiteja za yashize oya buretse tuve no kuri ibyo uyu ni umugabo ariko ntararekurana n'abajama aracyari mu bantu ugasima inyamirambo aracya yego aracya nagorobereza ngo atahe mu rugo ngo yitwe ubwo ubigo meza gute arakubitamo iyo kora ipantaro usanga none umuntu washyizemo wasutse ibidrede sebiriya byo umuntu w'umugabo we umwana w'umukobwa we azagenshana n'umwana w'umukobwa dutandukanye umugore n'umukobwa n'umugabo si ibi imico yo cyatumye imana isiga umugabo no kugira ngo adafize uyu bundi byamucanze ariko rero n'aba bantu bazanirwa bakwe nabo niho abagenzure ariko si umukobwa we nawe umuzana aho baba bahuriye nyine barahwanye ariko ngo ngende mukunda ni umujama wanjye ni manini ngo ni inika ngo ni umupapa ngo ni bro ngo ni bro ngo si umupapa wanjye se nawe bakakuzanira umukwe w'umupampe akavuga ati n'inkwano azazifite ati hari umuntu w'umupampe umukwe nawe murebe muri sara araza umusaza uraha umusa umusaza umusa uraha umusa ngo ufite umukwe ni umusaza biravuga ngo uviye nyoko bukwe yaza uti mami uraho mami ni ikibazo nyamara nubwo tubiseka icyatumye usigara ikirete icyatumye usigara mu gace uherereyemo kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganye icyatumye usaba uyu mukobwa wo mu bakene kwari ukugira ngo ubabere amaboko kwari ukugira ngo ubere nyoko ukwe na sobukwe amaboko ntabwo kwari ukugira ngo ujye umucyurira ngo n'ubundi uri umwana wo mu batera bagire ishema kubera wowe banezezwe n'uko bakubonye uri umugisha wabo uje uri igisubizo cyabo wiba ikibazo ahubwo haranira kuba amaboko y'abantu badafite amaboko ikindi cyatumye imana igusigaza muri urwo rwego rwo gutunganya ibyasigaye bidatunganye ndagira ngo nkwifurize kugira ngo ukomeze uhagararane n'imana utunganye kuko ibyasigaye bidatunganye ariko noneho reka twere kuvuga n'ibyo uri bukora ahandi ahubwo tuvuge ko nawe ubwawe wakwitunganyamo ibirimo bidatunganye yego umuntu akitunganya ibidatunganye muri we azi ko aririmba adatunganye hirya yo kuririmba agenda agasambana akagaruka agatera ikorasi hirya yo kuririmba agenda agacinya umugabo cyangwa umugore akagaruka arabizi ko ubwo adatunganye hirya yo kwerekana ko wambaye ijipo ndende yambariye idini hari ibintu bidatunganye muri we yaguye kera tumubona nk'umuntu ukijijwe kandi amaze imyaka icumi aguye hari igihe cyanana n'umuntu muri korari mwakuzuzwa nawe ati widotayine kandi amaze imyaka icumi aguye hari ibintu bidatunganye muri wazi azi ko ari umugome azi ko aroga azi ko atwara abagabo b'abandi azi ko asenya ingo nawe ubwawe ibyo bintu bidatunganye tugutumweho ngo tunganye ibintu biri muri wowe bidatunganye umenye icyatumye imana igusiga ko ari ukugira ngo ubitunganye ese upfuye saa sita wajya satani yamwakira ntabwo yabura aho wagerega wa mugani ndetse yabura aho wajya yakora upfuye urw'impanuka ese upfuye wajya he hari n'umuntu urwara akarinda apfa ataratura ngo imana yamubwiye ko izamukiza ngo ntiyamutanga nonaha agapfana ibintu bidatunganye ariko n'ubundi tunganye ibyo bintu bidatunganye ntunagende ugende neza rwose ushobora kuba udukurikiye uri mukuru cyangwa muto ariko kuki washaka gusiga n'amakimbirane waba usize inkuru kimusoze rero hari umuntu uherutse gupfa mu gihe cyashize afata abana we arabwira ati muzirinde runaka muzamporere nawe aranaroga ati tuzaguhora ngo se ntiyarabisha mu mutwe yasize abisha mu mutwe ati ntazaze no kumpamba ntaza muzamwirukane guhererekanya urwango ariko ubwo ugiye ute usize iki hari uwarimbaga ngo waba usize nkuru kimusoze ubundi ubwo usize nkuru ki muri korari waririmbagamo iyo upfuye bararira cyangwa bashima imana bati cyari cyaratuzengereje turamukize waba usize nkuru ki watunganije waba utunganije iki cyatumye imana igusiga mukuru wanjye cyatumye imana igusiga papa umusaza wanjye mama ikintu cyatumye imana igusiga ukarokoka urupfu rw'imihoro ukarokoka urupfu rw'indwara ukarokoka urupfu rwa negatifu ukarokoka urupfu rwa kovide
yarokoka ukava muri bomboni bati ni mu mucyure arakize turabona meze neza icyatumye gusiga n'ukugira ngo utunganye ibintu bidatunganye niwo mukora imana yaguhaye uyu munsi imana ihabwe icyubahiro ndagira ngo utwinjize mu mwuka wo gusenga usengera aba bantu kuko ubu ndimo ndamureba nkabona arambabaje ashaka gukora ibyiza ariko ibi bikamutanga imbere yego afite umudayimoni umukurura umubuza gukora ibyiza yabigambiriye yewe hari n'igihe yumva ashaka gufasha abantu akanabivuga ati kubwi ishaka ry'umurimo w'Imana nzatanga iki te kubwi ishaka ry'umurimo w'Imana nzatanga iki ariko akagira dayimoni imukurura imubuza amahirwe agashaka gukora ibyiza ariko nawe bikanga ni dayimoni afite yamuzitiye ahantu uyu muntu nawe akwiriye kwingingirwa Imana ni ukuri mu murikira Imana turebe ko ibyo yagambiriye yabisohoza yego mwami Yesu tubonye ko hari abantu babana na dayimoni utavuga tubategetse ngo ni imuvemo mu izina rya Yesu tubonye ko hari abantu bagerageza gukora ibyiza ibibi bikabatanga imbere iri jambo ritweretse ko hari abantu bagerageza gutunganya ibyasigaye bidatunganye ariko bikabangira ndahamagara ubwiza bwawe imbaraga zawe kubohora imitima y'abantu bakamenya icyatumye basigara muri kampani runaka mu masosiyete runaka ndahamagara imbaraga zereka abantu icyatumye basigara barokotse ziriya mpanuka na ziriya mpfu z'intambara ntawibutsa abantu icyatumye barokoka ziriya mpanuka z'amarozi ibutsa abantu icyatumye barokoka ibi barwanya ni ukugira ngo batunganye tubasaba imbaraga zo gutunganya byasigaye bidatunganije tubasaba imbaraga zakoreye muri Daniyeli imbaraga zakoreye muri Yosefu imbaraga zakoreye muri Eliya zo kumenya icyatumye basigara tubasaba imbaraga zo kumenya ko ibyo bibye babisubiza imbaraga zo kumenya ko abo bambuye babari hakane tubasaba imbaraga zo kumenya icyatumye bariho urakoze Mana ndagushimiye kuri Imana ibikoze neza mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amen amen, amen. Amen.